Uyu Mukeshimana yarasanzwe acuruza akabari mu murenge wa Gashonga abo mu muryango we ndetse n'abaturanyi bavuga ko ku itariki ya 27 Kanama uyu mwaka kimwe n'abagenzi be yitabira inteko rusange cyakoranga uwitwa Nyandwe Variste yaje kugwa hasi abo mu muryango we badukiranya kwigendera baramukubita kugeza apfuye aza kwahagarara sinzi uko ntonarebye noneho mbona Mukeshimana Viacheri ari hano hepfo kuri inzu hano gutya noneho bari kumuhondagura noneho rero bigenze gutyo noneho sinzi uko ntonazamutse ngera hano mama se kugera guhagarara hanga hano ubundi mpagaze ndi kureba kuri ipoto sanga ngo murwaye ngararwaye bwaho mbona aravumbutse arahagurutse aramutikaguye imigeri aramuhondaguye mana nkuko Yesu bamubambye ku musaraba nyagasari mana yanjye nubwo bamuza kumurisha amagara bamurambika muri uyu mukungu bamukuye amenyo bamu umutwe bawe ushanjaguye umuntu twiceranye aza kugwa agwa areba hano gutyo ntacyo aguye abari haruguru baza maje kumwegura noneho mbona nanjye kubera nta ngufu mfite ntari bubafashe noneho nicuma ngana hepfo kuyipoto mpagarara hano uyu mubyeyi ahagaze uyu ruri igitangaza ahubwo nahoze numva induru zivuga ngewe ibyo nabonye n'ibyo ngibyo ariko nyakwigendera we nawe yari yicaye yegamiye iriya poto kandi mukuri uretse ko nahoze numva abantu baza bavuga ati pepura yesu niko ntanazi no kubivuga buriya nyine babikoze bafite icyo bagamije nawe se umuntu yabagiye mu nama nk'abandi agatorwa mu bandi akaba ari wowe wicwa abandi bari kureba ubona nta hari impamvu buriya nyine ibintu bateguye umuntu akirukanga yo wirutse bakakwirukaho paka bakwicane n'urubyaro urumva hari ikindi babagamije ubu ngo mu muryango bavuga ko bafite imunyezi uko bashobora kugirirwa nabi bakaba basaba ubutabera ndetse n'umutekano twagasabye uburenganzira bwo gutura neza ariko mbona hano ntabwo baduha yavuga nti wadushakira umutekano ariko nabo baduhemukiye bagahana kuri iki kibazo cy'uko Mukeshimana ashobora kuba ari umurozi dore icyo abaturage basubije BTN TV byagiye bivugwa nabanje kujya mbyumva ariko umuntu ukwanga wese akwita umurozi sinzi bavuze ngo umuntu ni umurozi ntabwo hasigara n'umwe yarezwemo ibyo byigeze bibaho byigeze bibaho bavuga ngo waruze umuntu yigaga muri kaminuza ndetse haza n'umurenge baramufunga ariko ubwo rero sinakurikiranye urubanza rwe ariko se ko yahise afungurwa basanze ari urubwa ni uko tubyumva se ko atarandoga ngo wenda ngo navuga ngo yandoze umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashonga Nyirangendahimana Mathilde avuga ko batanu mu babigize mu ruhare bamaze gutabwa muri yombi cyakora ngo ntibyari bisanzwe ko muri uyu murenge umuntu akubita umuntu kugeza apfuye ako kaga koko karabaye ejo bundi ku mugoroba uwitwa Fiacre Mukeshimana yagize akaga ko gukubitwa nabo mu muryango w'umuntu wagize ikibazo ahita yitura hasi baragagara abo ngabo nabo kubera hari mibanire mibi bari bafitanye bahita bagumuka baramukubita ubuyobozi bwari buhari buratabara bamurura habo bagizi ba nabi bamwohereza gutanga ikirego ariko kubera ko nyine bari bamuviriyeho indi imwe bamugumukanye yaviriyemo gupfa kure ejo kuko kugera ubu ngubu hamaze gufatwa abakekwaho kuba baragaragaye muri ibyo bikorwa bagera kuri batanu bashyikirijwe RIBU sitasiyo ya Nyakarenzo Gitifu Nyirangendahimana akomeza avuga ko agiye gusanga ibimenyetso kugira ngo baragize uruhare mu rupfu rwa Mukeshimana abe yabihanirwa cyakora BTN TV yagerageje kuvugisha bamwe mu muryango ukekwaho gukubita Mukeshimana kugeza apfuye ntiyabasha kubabona Akimana Ernest BTN TV igashonga mu karere ka Rusizi.
Uwaseka jine masirasi na nyina Kamanzi Elizabeth batuye mu kagari ka Kanyundo umurenge wa Mudende wa karere ka Rubavu bashimira ibitangazamakuru bya BTN TV kubwo ubuvugizi bakorewe bakaba ari kubakirwa bakuye muri nyakatsi ubwo twaganiraga nabo batuganije muri aya magambo bagira bati kandi kubabwira ngiye ndacyo se tagira imanda cyari muri nyakatsi z'amaso yanya berekana mwe murabona katari neza manesiko baciye nyakatsi ariko bo bakaba banayirimo ubwo baba bayeho neza kandi bakiri muri nyakatsi icyo gihe abaturanyi babo batubwiye ko ngo bahangayikijwe n'ubuzima bw'umusaza n'umukecuru ngo bagituye muri nyakatsi ari nako bagaragaza impungenge ku icumbi bacumbitsemo rishobora kubahira urabona nk'ubu ni ibyatsi kandi n'igihe cy'imeshyi cy'izuba nk'umuriro ukegera bera byatsi byatwika inzu urabona nabuno noneho umuyaga gwate ni ugucana noneho umuyaga gwarangiza kugahuha muriro gurajana muki mu nzu y'ibyatsi ugasanga hiriyemo n'umukecuru Uyu nyirakamazi Elizabeth ndetse n'abaturanyi be bakomeza bashimira BTN TV yabakoreye ubuvugizi bakaba ari kubakirwa. Turashimira BTN uyadukoreye ubuvugizi bwo kugira ngo uno musaza ave muri nyakatsi. Turashimira abanyamakuru badusuye barakoze baraza badukuye habi. Baratuvuganira mana tuva muri nyakatsi nyakatsi twari twarayihezemo twarabuze ingufu. Kona ko bamwe bakibona mu nzu imeze neza. Perezida wacu yokasheje yokahoraho Imani izamuhimigisha azahora tuyobora. Undi twari twa yatabakaga minda twari tuzava mu nyakatsi. Twari tuzayikugwamo n'ikindi ngufu dufite urukureba turi umukecuru n'umukambwe. Nyuma ya iminwe yo kubakira uyu muryango isa nayo ihagaze uyu mukecuru nyina Kamanzi Elizabeth ndetse n'abaturanyi be bakomeza basaba ubuyobozi ngo ko bwamushyikiriza amabati nk'uko bwabimusezeranyije. N'amabati nigo tutari twabona ariko bavuze ko bazakora icyo gikorwa ngo amabati nego tukagabona. Ubu huko biri rwose ikiri kubura ni amabati. Amabati baragemeye naho ngo bagomba kugazana bakamusakarira akaba mu nzu nziza. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Murindangabo Eric umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mudende yagize ati ubushobozi bubonetse umuntu yamuhaye amabati akaba yasakara. Imwe mu nkingesha tureta y'u Rwanda yubakiye muri politiki yayo ni imibereho myiza y'abaturage mu gushyira mu bikorwa umugambi guverinoma y'u Rwanda yubakira abatishoboye ikaba n'inkunga ibafasha kwikura mu bukene. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Uriya yamukebye ku kaboko nanjyanye bakunda ni Imana ikinza akaboko na ubundi buri yashaka kuvana muri ya mwana kandi ari wamushyize muri iyo nda. Ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri aho umugabo witwa Niriniga usanzwe yarinjiriye umugore witwa Nigena utuye muri santere ya Kabarore avuga ko ngo yaje muri uru rugo agashaka gusahura bimwe mu bikoresho byo mu nzu. Uyu mugore bitewe n'uko uyu mugabo ubwo yamwinjiraga avuga ko nta gikoresho na kimwe yigeze azana akamubera ibamba akamubwira ko nta gikoresho ashobora gusohora muri iyi nzu. Ibyatumye uyu mugabo afata umwanzuro wo gufata urwembe abanza kwikebagura mu kiganza anzake arangije yahuka umugore waramukebagura ndetse akebagura n'umwana wabaga muri uru rugo aho bigaragara ko yaragamije kubakura mu mwuka dore ko nabari ko babigarukaho yaje nyine ko muri iminsi yari yaratwaye imyenda ye noneho ko nari mfite matora ebyiri ashaka gutwara matora imwe ngo nyimuhe ndamase ndaguha matora yanjye mu buhe buryo kwana waje nta kintu ufite ukawarazanye imyenda yawe maturanye ndayiguhaye iki ndazifata ndazibitsa nsigarana kandi kamwe gato aje avuga ngo nago nkaryamaho ngo ntibyashoboka ngo nago nabaho na matura ngo kandi nago nza tuzatandukana uko byagenda kose. Arangije aravuga umwana wanjye yari araye mu baturanyi mu gitondo nyine mvuze indoro abantu ntibahurura arabanza nanjye afata akantu bakoresha inzara akashaka kukantera mu mihogo ankatira hano birangije ndamugase urashaka iki ufite ikihe kibazo. Arangije aravuga icyo nshaka ngo situzatandukana ngo umwe azaba ari umurambo ngo n'undi ngo ari muri gereza. Afata urwembe rwari ku meza gitondo bwanakeye duhagaze ku rugi kajya duhirika ngo twigireyo uyu mwana akajya mu ngango ntago ngo ntago ngo wagende utavuje mu wanjye ngo ukora wamugize gutyo. Arangije aramubwira afata urwembe nyine ashaka urunyebesha arufite mu ntoki sinzi ukuntu yarwinyebesha mu ntoki
amarasarava ahita natwa arukatisha umwananye nange ahita runkatisha kunda. Abaturage bari bahuruye bavugaga ko batunguwe no kubona uyu mwanzuro uyu mugabo yafasheho gukebagura abantu nkaho ari gukebagura inyamaswa bityo bagasaba inzego zibishinzwe ko zamukanira urumukwiye. Igihe rero ngeze ahangaha ndebye uyu mwana numva agahinda karanyishe nagize no kurira cyane kuko muri gihe numvise hari impinduka ibaye mu mubiri wanjye numva birambabaje cyane. Hanyuma rero uyu mugabo wakoze ibi bintu akwiriye guhanwa. Agahanwa rwose ku buryo igihano cye kigaragarira umuntu wari wese w'umunyarwanda agacika kumena amaraso y'umuntu kuko ayamenetse yaramenetse kandi n'ubu imitima yacu yarahungabanye ntabwo ibintu ari byiza akwiriye guhanwa n'amategeko. Ariko ibintu yakoze ntago dushingiye ku bwo tubibonye n'uyu mudamu nk'uko bavuga ko yaratwite tusanze uyu mugabo ibintu yakoze bitabaho rwose mu iki gihugu cyacu turimo cy'u Rwanda rwose. Ibintu nkabiriya rwose bajya babitangirira mbere ba uko byagenda kuko yakoze ibintu bibi by'amarorerwa kugira ngo afate abana bakebeshe inzemba bakebeshe imisho ya rwose ibyo abantu abaturage bose ni bari bahari bavuga ati ibintu umuntu yakoze kugira ngo afate abantu akebagure nk'ukeba inyamaswa cyangwa n'iki nitungo se ubu yakebaga koko ibintu birababaje namwe nk'abanyamakuru mujye muturebera mu tube hafi rwose nubwo turi abagabo ariko haraho umuntu agomba kugera akagera ibyo yirinda kuko ibi ntago ari byo namarorerwa. Rugaravu Jean Claude ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore avuga ko iki kibazo bakimenya bahise bihutira gutabara cyakoze ngo uyu mugabo yamaze gutabwa muri yombi mu gihe aba bakomerekejwe nabo boherejwe ku kigo nderabuzima ngo bitabweho. Uwo mugabo yinjiye umugore afite umwana w'imyaka 13 yamwinjiye afite umwana w'imyaka 13 bivuze ngo biragaragara uwo mugabo yagiye urwo rwaragunaniye yaje kwinjira ku wundi urumva ntabwo bamunaniye afite ingeso nziza arangije akeneye abashinzwe gucana inyuma aramukubita amukebesha urwembe ndetse n'umwana wari ugiye kubatabara cyangwa se kubakiza nawe aramukeba twageze nk'ubuyobozi rero twamufasha yashyikirije inzego zibishinzwe. Yakomeje kandi agira inama abafitanye amakimbirane mu ngo zabo kuba bakwihutira ubuyobozi bakagisha inama ndetse ngo byaba ngombwa bakaba abana batandukanya dore ko akenshi abagirana amakimbirane ndetse ashobora no kubyara urupfu usanga ngo yaba umugabo cyangwa umugore aba amaze igihe abihigira ndetse anabivuga ko azavutsa ubuzima mugenzi we. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.